Iyo video kazureba kuri YouTube channel, Iyi uraseka. video Murera we. Umuntu umutima wari uvuyemo. Ayo umuntu nabanje kugira ngo ni Rwatubyaye, urabona adasa na Nayo Rwatubyaye. Yarasa na Rwatubyaye. Murera yarahushaga umuntu. Hano Rayon Sport yari itarabona igitego cya kabiri. Kazuba bigeze nko ku munota wa 90, yafashwe nande? Na Matici niwe wamukamiye. Reba Kazuba, reba, reba, ndebera. Cyokora umupira uzatuma abantu birukanka hitima wayibona. Umupira uzatuma abantu birukanka. Do, reba, reba. So shyiraho highlights za Rayon Sport ikina na Rutsiro, Murera. Nabo mumucanye bashobora kugukandagira. Yagukandagira ubu ngubu, yagukubita ingumi neza. Urabona abantu batari bamwitaje, Kazuba. Yagukandagira. Uburyo akunda Rayon Sport. Reba, reba hitima. Rayon Sport itsinda 2-1. Kazungu, umuntu witwa Eric Mbirizi yatsinze igitego cy'umukino, exploit. Ngo yitwa Nzabironda, yakinnye filime bita i Kigali si Ikigoma. Arazwi, ni n'umusitari. Reba, yego hitima. Ngo yitwa Nzabironda. Umupira ni ikintu kibi cyane, Kazuba. Umupira, reba. Kazungu, ukuntu- Eric Mbirizi kuri passe yahawe na Arsene, umupira arawufata muri surface kari agasimetere, akora ibintu Bashyira igitego, bashyira igitego. abantu batatekerezaga. Bararayifata, arayinobagiza, acenga umuntu, arangije Arabanza akuraho umuntu umwe. Akuraho umuntu, arahanagura. Niyo kintu cya mbere nakunze. Uburyo yakuyeho umuntu umwe. Ukuyeho umuntu. Badushyirireho amashusho y'iyi match. Nzabirinda, yitwa Nzabirinda. Ariko Murera muri rusange abakinnyi yari yabanjemo ni N'ejo babanje. Tuzabigarukaho cyane, tuyinjiramo, tutanga n'amanota kuri Murera, ariko ni Rayon Kuki Rayon Sport. Sport kuri Rutsiro yatinze gutangira imyitozo? Rutsiro ifite ubuyobozi bushya batoye ejo bundi, twari tumva ko kuko abakandida bo kumanuka bavuze ko ari babiri. Rutsiro na Rwamagana. Rutsiro na Rutsiro nayikuyemo, Rutsiro nayikuyemo. Rutsiro ko nabonye. Rutsiro abantu biteze ko Ni inyagirwa. Etincelles. Kubera iki Rayon Sport Ubu ni yayitsinze? Etincelles na Rwamagana. Ibiganiro tubwire. Nisubiye, najuriye, ni Rwamagana na Etincelles. Oya, Rwamagana na Rutsiro ni izo baha amahirwe. Iyi bazakayita Imana kubwira Rutsiro arayibonye. Rutsiro ni ba bakinnyi bongeyemo Irawugendesha abandi. Akazuba. Hmm? Irawugendesha. Rutsiro. Rutsiro. Ko yahagije Rayon Sport. Kosa rya Ndize Samweli watanze kado itabaho n'umuzamu we. Samweli afashe baro, ni umuribero, umudefansi, arabona ko abantu bose bazamutse bagiye gushaka icya kabiri, agiye gucenga abantu bangahe, bamupapura baro, bahise bakina rimwe direct, Mitima yisanga asigaranye Ari wenyine. umufatanyacyaha n'umunyezamu. Harimo ubufatanyacyaha we n'umuzamu. Ntabwo uriya mwana ari gusohoka abona ko Mitima umwataka atamusize. N'umukinnyi wa Rutsiro, uriya mwataka watsinze igitego, yaramurebye abona umwana izamu yarisize, yasohotse, atererana kure rwose, aramuroba. Niho hantu ugiye nkubwira ko nyine Samuel yarazamutse pe, yarazamutse, ariko biriya ni ibyemezo, ni ama initiative. Ariko iriya ni ireri ikomeye itima. Rudiga yafata icyemezo akazamuka. Ni amakosa ya, ni ikosa itima. Uzi ko uyu mutoza w'Amavubi atagusubiza mu kibuga, byaba birangiye, ahita agusiba. None se uragiye? Ibi kosa Mitima uribuka ko yabikoze kuri Vipers, baramubuza. Kuri Vipers nawe yarabikoze, Kazuba, bimwe, nawe afata baro agera kuri attaque arimo yirukanka, wowe uciye ku mumediateri urimo urajyana baro ye. Na Rwatubyaye akunda kubikora, na Anje. Ariko ntabwo abatoza Yego. babyemera. None se Burayi barabibona? Urabibona hitima y'i Burayi. Ramos ni umuswa ku buryo atabikora. Ku buryo atagenda hitima ngo Imyaka agere yose uzi Ramos. Koze Imyaka ikosa. yose uzi Ramos, Ramos yakora amakosa nk'ariya. Yakoze ikosa, Kazungu, ikipe ya Rutsiro ihita ibakosora, ihita iterekamo igitego. Rayon Sport irabyiga, irataka. Irahagira, irahagira, irasuhuza. Irataka biranga, bakubita amapoto bawonana. Ariko hari ikintu nabwiye muzangarukira. Onana azasigara ari uwo kurata ibitego n'ibyabazwa. Ararata, arimo kurata. Ngo najurire, najurire Hitimana. Oya, ariko azi umupira, ntiwamushyira hasi. Umupira kuwugira no Umupira arawuzi, None se Kazungu. Irayinganya iriya Wamushyira Kuwa hasi. gatandatu ariko ntiyakinnye kuwugira neza. Numva. Ntabwo yanyemeje. Kuwukina neza ni kimwe. Dore umuntu wabakuye muri match mbere Hitimana kuri Rayon. Hiti. Ni uyu mwana bita Arsene. Uribuka ko ari baro yabonye muri angle fermé nk'eshatu zose, akazishota akanga kuzitanga, kimwe na Ndekwe. Arsene na Ndekwe hari ikintu, hari ingingo Bafite musaba amakosa, Ndekwe n'umuntu bita Arsene. Ntabwo baro yose uko ubonye Uyishyira mu ukaza izamu. uyitera mu izamu kurusha uko watekereza kuyitanga. Ni ukuvuga ngo Ndekwe afite aratera pe. Kazungu. Njyewe na Muhire. Ngenda avuga umukino ngenderwaho, Onana afite ikiziriko agirana na Rayon Sport uko ayishaka. Onana. Onana match iyo barangira ku gatandatu umwe aravuga ngo yakinnye neza. Onana. Kandi yananiwe gutsinda. Nta Oya. pasi, hari umupira amurenganya agomba gupasa. Kazu, ariko Onana ni umukinnyi nyine ubanzamo. Ku murongo Ushobora kutamugenda. arawufite, akwiriye gupasa umuntu agatsinda igitego cya kabiri. Uramurenganya, bivuga ngo hazajya hahora icyo kintu, yarasa igitego cyabazwe, yarasa igitego cyabazwe. Ariko Ngo aranatsinda. ngo ni n'umuhanda ngo Aranatsinda Onana, si we umukinnyi ufite ibitego byinshi muri Aratsinda. Rayon. Kazu niwe ufite ibitego Muri byinshi zishize. Si bitanu yabitsinze? Onana ni umukinnyi. Kazu, ikibazo ngifite kuri Ndekwe na Arsene. Bitanu bimarira iki Rayon Sport? Ndekwe na Arsene. Bwayimara ikipe Naho yose. izajya igarukira Yose nyine. ikipe yose yari Onana. Bivuga ngo Ntabwo ikipe igomba kujya ku mutwe wa Onana, ariko Onana byibuze si umwataka de pointe, akina ku ruhande, ariko yatsinze ibitego bitanu. Ni ukuvuga ngo Iyi Rayon njye kuwa gatandatu reka tuzatange amanota ejo, Kazu, tuzayinjiremo dutange amanota ejo hitima, kuko Ndekwe yageze ahantu akajya atanga pase z'amacumu. Ahibazaga aya mapase ya Ndekwe ni pase y'umwataka, kuko yahaye Traore amapase mabi. Ntabwo Ndekwe ntabwo byagenze Yamuhaye neza. pase mbi nk'enye zose zirenga, mbi mbi. Blaise agiyemo kubera ko adakora imyitozo nawe, fitness iri hasi, baro yose ka kana bita gakuru kazimukuragaho zose, baro zose yarazitagazaga Ndekwe. Didier yaranyemeje. Didier yakinye neza cyane. Si ukuvuga ko yatsinze Didier igitego, ameze neza. ariko yari amaze gutera montées zitabarika, imipira ahindura, kandi hari ukuntu udusantere twe tugenda neza. Ngiki igitego cya mbere, zireba ukuntu yaryamishije abantu. Mbirizi ni muzima kabisa, aze kwitekerezaho. Ariko Kazu, mu wundi mwanya mobilisation irahagije, kuko buriya nureba kimwe mu bintu bifasha Rayon Sport se Kazu, kuba muhawe n'Imana Claude kuwa gatandatu atera intambwe akaza, undi munsi Jean Paul akaza, undi munsi runaka akaza, birafasha gukangura na wa muntu wari usinziriye. Basonga mbere ntacyo bakora. None se APR hano turabatumira buri gihe, ariko ntibaza. N'abafana n'abayobozi ba APR bajya babyumve. ahandi, ariko bajya mu yandi mara. N'abayobozi ba APR babyumve, tugerageza kubatumira abo bafana bande, ariko ntibajya baza. Nibaze babwire abafana babo bagaruke ku bibuga. Ntabwo dukeneye kubona Rayon Sport yonyine ifibura ku kibuga. Kazu, Kiyovu Sport ndayishimira, mu Bugesera narabemeye, bari benshi, credit ku Ariko nabo bayovu. Regional baba babuzuye kwa Seburengo gusa. Eh? Ubwo butumwa byo kuri igihugu ko abafana ba Bugesera barimo kurekarama, baravuga ati ntabwo byumvikana uburyo abafana ba Kiyovu baza bakaba benshi kuri twebwe. Reka tujye kuwa gatandatu, tujye Kubera kuwa ko gatandatu. bishyuza amafaranga 2000 makeya, Abanyabugesera ntibabishobora. Twagiye kuwa gatandatu. Ntabwo babimenyereye. Aho kugira ngo rero wishyuze 1000 ubone abafana 1000, wenda wishyuze 500 wabona 10,000. Ukeneye no gusoma Aramaza Nyakati. Bugesera yumva ngo Kiyovu irakomeye, ariko ntibakurikirana Kiyovu. Ubundi regional yo barayireba, abafana bayo. Ese APR nk'icyo wari uvuze, barayireba? Abafana ba Wowe bifata APR ko APR ikomeye, itwara mukanguke. igikombe. Mukanguke. Ikipe ikomeye ihuruza abafana ni Rayon Sport yonyine. Nijya mu Bugesera ukwishyuza bibiri, aho ntakoze ufite. Ariko kubeshwa n'aya makipe ngo ni aya Big Four, ngo wishyuje bibiri, ayo makipe ubwayo i Kigali ararebwa se? Abafana bararekanamye, kandi nanjye ndabyumva. Ntabwo Bugesera Bugesera ni ikipe y'akarere 100%, gatanga buri kimwe cyose. Urajya guhenda abafana bayo kubera.